Turabashimishije kandi tubifurije ibihe byiza nshuti bakunzi ba BTN TV nizera ko abadukurikiye muri mu bice bitandukanye by'igihugu ndetse no hanze y'u Rwanda mukomeje kugira ibihe byiza. Tugeze mu mwanya w'ikiganiro ishusho y'akarere. Muri kano kanya tugiye kureba ishusho y'akarere ka Gasabo. Ni ikiganiro mugiye kugezwa nange Seretse na Birusha Moko nkabafashijwe na team technique cyangwa se équipe technique ya bagenzi banje harimo Trésor Kwanga bw'ibyuma ndetse na Remingabo Nziza. Tugiye kureba byinshi bitandukanye bijyanye n'imiyoborere myiza, imibereho myiza y'abaturage. Turaza kureba ku bijyanye n'uburezi, tuze kureba ku bijyanye n'ibikorwa remezo, ubukungu ndetse n'ibindi bitandukanye biranga akarere ka Gasabo. Iki kiganiro rero muradukurikirana mu buryo butandukanye. Hari abadukurikira muri hirya no hino ku isi, muradukurikira kuri Canal Plus kuri chaîne ya 388, kuri satellite muradukurikirana kuri chaîne ya 782, Star Times muradukurikirana kuri chaîne 2, hari Freeway ni kuri 004 ndetse na chaîne yindi itanu isanzwe ya Star Times 106. Reka rero twinjire mu kiganiro nyirizina, mpye ikaze umutumirwa kuko ntabwo nshobora kuba ndi genyere kugira ngo bageze byinshi bitandukanye biranga akarere ka Gasabo. Niba mfite kumwe n'umuyobozi ushinzwe bikorwa wa akarere basigaye babita DR, ka tubayikaze muri studio za BTN TV. Murakoze cyane. Muratangira munibwira abadukurikiye. Nitwa Umwari Pauline, nkaba ndi umuyobozi ushinzwe bikorwa wa akarere ka Gasabo. Murakoze cyane. Umwari Pauline ni umuyobozi ushinzwe bikorwa aka karere. Niwe tugiye kubana muri uno mwanya. Reka kubadukurikiye muhite mubanza muntu adufashe, ese akarere ka Gasabo ni akarere gatega ate? Muduhe ishusho muri make ya karere. Murakoze cyane Celeste. Akarere ka Gasabo ni kamwe mu turere tugize umujyi wa Kigali. Uri umujyi wa Kigali ugizwe na Gasabo, ukagirwa na Kicukiro, ukagirwa na Nyarugenge. Gasabo rero ni akarere kanini, na karere gafite imirenge 15, gafite utugari 73 n'imidugudu 481. Aka karere ka Gasabo ni nako gafite ubuso bunini mu mujyi wa Kigali, ubuso bungana na 58 n'ibice bibiri. Ni ukuvuga ngo karuta kimwe cya kabiri cy'umujyi. Aka karere ka Gasabo gahana imbibi na Nyarugenge, na Kicukiro, na Rwamagana ndetse na Rulindo. Kakaba gafite abaturage ubwo habaga ibarura ryakozwe n'ikigo cy'ibarushamibare muri 2012, kari kagizwe n'abaturage 529,561 na 561, ariko irindi barura ryabaye muri 2019 ku byiciro by'ubudehe. Twasanze akarere ka Gasabo gafite abaturage 662,623 na 763. Bigaragara ko harimo ubwiyongere. Ubwiyongere bungana na 14.9%. Turebye ku birebana n'ibipimo by'ubukene. Ku bipimo by'ubukene ubwo habaga ICV ya kane muri 2012, ibipimo by'ubukene byari kuri 23.4%. Ariko muri 2019 ibipimo by'ubukene byari bigeze kuri 15.8%. Murabona ko ubukene bugenda bugabanuka mu karere ka Gasabo kubera ingamba nyinshi zigenda zifatwa n'ubuyobozi. Kubirebana n'ubukene twavuga ko bworoheje, ibi bipimo by'ubukene bworoheje, ariko ku bukene bukabije ICV ya mbere ya kane byari kuri 11.3%, ariko ubu ICV y'uyu munsi ya gatanu ya 2019 ibipimo biri kuri 4.5%. Nabyo ni ikigaragaza ko rwose akarere ka Gasabo hakorwa ibishoboka kugira ngo ibirebana n'ubukene bugabanuke. Turebye ku bantu bashobora gukora, dufite abantu 635,3 bashobora kuba basha gukora imirimo. Iri nibarura ryabaye muri 2017, ariko uyu munsi abashobora gukora bariyongereye. Abadafite imirimo bo ni 19.6%. Ni ya mirimo izwi, twavuga ngo izwi ariko bakora ibindi bisanzwe, imirimo idashingiye ku buhinzi. Akarere ka Gasabo rero nk'uko bisanzwe ni akarere n'ubundi kari mu mbibi z'umujyi wa Kigali, kari mu Rwanda, ariko barahari gahunda za Leta ngari, umurongo mugari w'igihugu. Iyo tugiye gukora tugendera ku nkingi ngari z'igihugu kugira ngo dukore n'imihigo, duhiga tugendeye ku murongo mugari w'igihugu.
Wenda muyobozi mbere yuko tuza kwinjira muri byinshi bitandukanye hari agaseke kagaragara kuri aka karere kari agaseke kavuze iki kari agaseke n'abadukurikiye inyangura kabona na karere gashya gafite inyubako nshya gakoreramo bibajije bati ko ari akarere garere mu Rwanda rwa Gasabo aho Rwanda twavuga rwakomotse ati kuki batashyize igisabo hakaba ariho agaseke kuriya iyo umuntu ajya gukora inyigo cyangwa gukora navuga nka conception agira uko atekereza agira uko ahagacira ikintu ubundi agaseke buriya ni navuga ko Gasabo ni umutima w'u Rwanda igiseke buryo habamo ibanga ukumva ko mu mutima w'u Rwanda ibanga ry'u Rwanda niko nabifata kuko kuvuga ngo igisabo nacyo kigira ikindi bisobanura ariko uwatekereje gushyira agaseke buriya yabonaga hagomba kubaho umwihariko w'u Rwanda ibanga mbese u Rwanda rufite ibanga rugenderaho yabanga abanyarwanda tugendana abanyamahanga bayobewe okay rakoze cyane tugiye kureba kuri byinshi bitandukanye ndo mu kanya gato turaza kwinjira ku bijyanye n'ubuhinzi ubworozi tuze kureba ku mibereho myiza turaza kandi kwinjira ku bijyanye n'uburyo aka karere mwabigarutse uko ariko kanini uteranyije Kicukiro na Nyarugenge na karere ka ruta utu turere ariko mbere yuko twinjira aho reka nsabe kubanga bw'ibyuma na karere muvuga ko mukura ku mihigo na karere katwa ibikombe inshuro nyinshi tubyinjiranemo tunarebye gahunda y'imihigo turezo rudufashe tubanze turebe incamake y'imihigo ibikorwa by'imihigo muri aka karere ka Gasabo tuze none umuyobozi w'aka karere tubwira byinshi bitandukanye agira icyo agenda yongeraho ndetse anatubwira aho bageze n'uburyo bakomeje kugendera ku mihigo ubundi tuze tunareba ibindi bikorwa bitandukanye Numuhango wabimburiwe no gutuza imiryango 44 yatujwe mu murenge wa Bumbogo n'uwanduba habatujwe bahabwaga inzu zirimo n'ibikoresho nk'intebe ibitanda n'ibindi bitandukanye ni ibintu bashimira ubuyobozi bw'u Rwanda buharanira imibereho myiza y'abaturage by'umwihariko abatishoboye Narimbayeho mu buzima bwa ribungoye cyane ariko nageze aha ngaha mbona birande byandenze cyane ariko nkabashimira leta yacu gose ndabatumye ngo mubwire president wa Republika ko mushima cyane Imana igihore muhumugisha kuko birandenze. Birandenze ntabwo nabona ukuntu nabivuga byandenze. Umuyobozi nshingwa bikorwa y'akarere ka Gasabo Mwari Pauline yavuze ko muri aka karere ngo barimo kubaka inzu zigera ku 164 zizatuzwamo abadafite aho baba ibyo ngo bikaba ari urugamba barimo rwo kwibohora ubukene nyuma y'urugamba rwo kubohora igihugu rwatumye buri munyarwanda agira umutekano usesuye. Kwibohora si ukwibohora amasasu byonyine ku cyo gikorwa cyo kwibohora amasasu cyararangiye ubu turi mu mutekano ubu turi mu kwibohora ubukene turi mu rugamba rw'iterambere nirwo turiho nyuma yo gutuza abakandi hanatashywe imihanda ibiri ya kaburimbo yo mu mudugudu wa Karuvusha mu kagari ka Kagugu mu murenge wa Kinyinya ifite uburebure busaga ibirometero bibiri ni imihanda imaze gutwara miliyoni zisaga 114 zatanzwe n'abaturage ubwabo Muri uyu mudugudu wa Karuvusha kandi hanatashywe ku mugaragaro ibiro byawo byuzuye bitwaye miliyoni zisaga 9 nayo yatanzwe n'abaturage mu rwego rwo guharanira serivisi zinoze kandi zitangiwe ahantu hajyanye n'icyerekezo cy'igihugu gutaye ibikorwa remezo babisoreje ku isoko naryo ryuzuye mu kagari ka Gacinjiro mu murenge wa Kinyinya ryubatswe n'umufatanyabikorwa mukundwa Fifi Olive uvuga ko ari umusanzu yifuje gutanga mu kugabanya ubucuruzi bw'akajagari bukorerwa cyane cyane mu mihanda intego ya mbere nuko twabonaga ko aka gace gakeneye isoko abaturage badafite ahantu bahira hafi kandi twabona ko isoko nirihagera hazahinduka iterambere ryaho rizahinduka ndetse n'aba baturage tuye tubagabanyirije urugendo bakoraga bajya guhaha Kimironko cyangwa Nyabugogo n'ahandi nicyo cyatumye tubitekereza kandi ikindi twabonaga hari abantu benshi bari mu muhanda abazunguzayi benshi bafite udutaro tukabona ko ibyo byose ari uko badafite aho gukorera Umwari Pauline uyobora akarere ka Gasabo yashimiye abagize uruhare bose muri ibi bikorwa dore ko ngo usibye imidugudu yatujwemo abatishoboye ibindi bikorwa remezo byose byatashywe ngo byavuye mu mbaraga z'abaturage ubwabo baregeranye babona ko bakeneye umudugudu wo gukoreramo babona ko bakeneye kugeraho kunyura begeranye ubushobozi neza gahoro gahoro kugeza ubwo bikoreye uriya muhanda mwiza mwabonye twatashye ariya ni amafaranga y'abaturage hatarimo n'ifaranga na rimwe twavuga ngo ry'akarere cyangwa se rya leta iri soko naryo rero naryo ni umufatanyabikorwa nayo waryubatse nawe ushaka kudufasha kuri ba baturage bacu dufite ba bazunguzayi batagira aho bakorera ku buryo nabyo nta faranga na rimwe ririmo rya leta ahubwo ni umufatanyabikorwa mwiza udufasha
gufasha bari abadamu barwarubyiruko batagira aho bacururiza usanga bacururiza mu mihanda nabo bazaza gukoreramo hano ku buryo nabyo ni igikorwa cy'indashyikirwa. Uyu muyobozi w'akarere ka Gasabo yakomeje abashishikariza gukomeza uyu muco w'ubutwari no guharanira iterambere ry'u Rwanda. Gakayire Raymond, TV1. Okay, turagarutse nyuma yo kureba ibikorwa bitandukanye n'ibyagiye bitakwa, ariko ibi byose bikorwa hari gishingiweho, hari inkingi zitandukanye Leta y'u Rwanda igenderaho, ubuyobozi bwacu bw'igihugu n'akarere ka Gasabo ngira ngo nibwo mugenderaho. Umuyobozi w'akarere cyangwa se umuyobozi ushinzwe ibikorwa w'aka karere ka Gasabo, ibi bikorwa tubonye ni bimwe mu bigaragaye, ariko hari inkingi enye za guverinoma tugenderaho cyangwa se igihugu cyacu kigenderaho. Reka twinjire muri izo nkingi, turaza no kugera kuri ibikorwa remezo nyirizina, mutubwire byo uko bihagaze mu karere muyobora. Murakoze cyane. Nkuko mumaze kubivuga, koko kugira ngo tugire icyo tugeraho hari umurongo mugari w'igihugu arizo za nkingi za Leta. Akarere ka Gasabo rero nk'urwego rwa Leta rwegerejwe abaturage mu mbibi zako, hari imihigo twakoze, ariko iyi mihigo igendera nyine kuri za nkingi za Leta, kuko niwo murongo mugari. Tumaze gufatanya n'abaturage, tumaze kubona ibyo abaturage bakeneye, tumenye uko duhiga tugendeye kuri za nkingi. Urugero nk'inkingi y'iterambere ry'ubukungu, twahize imihigo 23. Inkingi y'iterambere ry'imibereho myiza, duhiga imihigo 59. Inkingi y'iterambere by'imiyoborere myiza, duhiga imihigo 17. Iyi mihigo yose ni 99. Iyi akaba ari imihigo igamije gukemura ibibazo bibangamiye imibereho myiza y'abaturage, ndetse n'ibikorwa remezo bifasha abaturage kugera ku iterambere, kugira ubuhahiranire, imigenderanire, ku buryo imyaka yayo ibasha kugenda nabo bakagira uko biteza imbere. Ibi byose rero ni imihigo igamije ko iterambere ry'umuturage rigerwaho. Iyi mihigo yose nk'ubu mvuze ku mihigo, kubirebana n'inkingi y'iterambere ry'ubukungu, hubatswe imihanda ingana n'ibirometero 33 n'ibice 67. Ni imihanda ya kaburimbo. Iyi mihanda hari n'indi yubatswe y'amabuye, ni imihanda ibirometero 12 n'ibice 95. Hari imihanda ibirometero 42 n'ibice 4, nayo ni imihanda ya laterite, nayo bifasha imigenderanire y'abaturage b'akarere ka Gasabo. Twaranarenze buriya tugira ibiraro bimwe bisanzwe by'ibiti, tugira ibiraro by'amabeto, ariko hari abantu biba ngombwa tukabona ko ari ngombwa ko tunubaka bya biraro byo mu kirere. Hari biraro bitatu rero byubatswe byo mu kirere bihuza akarere ka Gasabo n'akarere ka Rulindo, n'ahandi hantu twabonaga ko ari habi, hari igihe usanga ahantu hari umukoki kandi ikiraro gisanzwe gishobora no kugira amafaranga menshi arenze, kandi uko habona ubona n'ubundi abaturage uburyo bw'imigenderanire bagiye bahacisha amaguru cyangwa se moto, tugakora n'ibiraro byo mu kirere. Hari n'abafatanyabikorwa badufashije, nk'urugero hari ikiraro cya Nduba gihuza Gasabo na Gisozi ya Rulindo, cyatwaye metero 52. Urumva ko ni ikiraro kirekire, wari kugikora muri bwa buryo busanzwe bw'amabuye bwa beto cyashoboraga guhenda abaturage bacu ntibabashe kugenderanira. Hari ikindi kiraro nacyo gihuza Gasabo na Ntarabana, nayo ni muri Rulindo, nacyo ni ikiraro gifite metero 44. Hari n'ikindi kitwa Nyirakibehe, nacyo kiduhuza gihuza Nduba na Jabana. Jabana ni ya mu karere ka Gasabo, ariko ni muri rwa rwego rw'imigenderanire rw'imihahiranire. Muzi ukuntu usanga hano hari nk'umukoki abana bagwamo, abanyantege nke bagwamo. Ibi byose tubikora mu rwego rwo kugira ngo abaturage bacu babashe kugenda guhahirana no mu iterambere ryabo. Ikindi tukiri ku nkingi y'iterambere ry'ubukungu, hari ikirebana n'amashanyarazi. Buriya ahantu hageze amashanyarazi umwijima urahunga, iterambere rikaza. Ku butaka bwose bw'akarere ka Gasabo ubungana na 95%, nibura hari ipoto y'amashanyarazi ku buryo umuturage ashobora gukurura agafata amashanyarazi. Muri iyi 95%, murabumva harabura 5, ariko urugendo ruracyakomeje ko n'ahandi hose dushaka kuhageza access amapoto. 74.7% ni abaturage bafite amashanyarazi bo mu karere ka Gasabo, mu nzu zabo bacana bakora ku rukuta bakaza. Amazi meza nayo buriya aba mu iterambere ry'ubukungu. Ntago watera imbere ufite ubuzima bubi, ufite umuze, urwara inzoka. Amazi nayo
kubutaka bungana na 96% n'ibico kwijana naho hanyura imiyoboro y'amazi imiyoboro y'amazi ni kuba ushaka ku accessingaho ariko hari abamaze kuyafata bayagejeje mu ngo ni 85% murumva ko rwose nabwo ari ku rugambo ruracyakomeje n'ubu turacyatanga amazi hirya no hino muri aya mazi yose ariko tugirana yaya ndi itwaya reji ataraye wasa kuburyo nayo abaturage batuye aho ayo mazi ari 92 n'18 barayafite ikindi mu iterambere ry'ubukungu habaho guhanga imirimo guhanga imirimo itagendeye ku buhinzi muri iyi mirimo twubatse udukiriro hirya no hino dutanu kubatswa mu hoteli 36 n'inganda nini 62 mudukirira abana bahigira kubaza gusudira bya bikorwa byose by'imirimo y'amaboko baranahacururiza amahoteli nayo atanga akazi n'inganda ziciriritse n'inganda zitanga akazi za nganda zikora za nzoga zipfundikiye zikora ibiryo utudukirira rero hari igihe dusanga hari utunarimbabwiye nutwo mu mujyi twaranarenze muri ya mirenge yacu tuvuga ko ari imirenge igice kinini wabwa ko ari icyaro ariko ikindi gice kikaba hari utugari ubona tw'umujyi naho twahubatse dukiriro dushobora gufasha ba baturage guhaha ikintu hafi amashanyarazi ahari rwa rugiro rahakorerwa niba agiye kubaka akaza karukura hafi ibintu byose ku buryo nta transport izamo nta gutumwanya bakabikorera hafi yabo buriya kugira ngo utere imbere nanone ugomba kugira uko utuye murabizi ko hari igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali nacyo kubuzi ngo hanaha hagenewe kubaka ibi niba ahantu hitwa mu myubakire ku buryo bw'agasozi hose hagomba kubakwa ariko hari ikintu kitwa physical plan gucamo ya mihanda kugira ngo n'abazatura kumenya gukata ibibanza ibi nabyo twarabikoze agasozi kagenewe kuzaturwaho kugira ngo abaturage bature ku muhanda neza nabyo twarabikoze twakasiye imihanda kuri hektari zingana n'ibihumbi 3,965 n'ibice 45 aha hose hakaswemo ibibanza 35,538 ibi ni ibigambire ko n'abaturage batura neza uture ku muhanda murabizi umuntu atuye inyumiyo hari igihe ushobora kugira ikibazo urarwaye inkongi y'umuriro no kukugeraho ngo bagufashe bagutabare ugasanga biragoranye tukiri kuri iterambere nanone dufite one stop center ni serivisi y'ubutaka ku karere serivisi y'ubutaka ku karere ikora mu buryo bw'ikoranabuhanga ni ukuvuga ngo iyo ushaka serivisi ntabwo ari ngombwa ko uza ngo utakanya kawe amafaranga yawe ukora urugendo ukoresha uburyo bw'ikoranabuhanga ukinjira muri sisiteme ugasaba icyo usaba bakagusubiza niba hari ikibura bakakikubwira ukabitegura neza ku buryo igihe cyo kuza gufata icyo ufata niba ari ngombwa ububizi bagenda bakumenyesha ariko nubwo tuba dufite ikoranabuhanga tunagira naho dushobora gukarasa ibintu mu buryo bufatika ibi byose ni ukuvuga ngo habayeho kimwe ko cyanangirika ikindi umuntu yakibona ariko tuba tugira ngo gukarasa ni ibimenyetso biba bifatika simusiga ariko no mu buryo bwo gukora vuba gutanga serivisi yihuse kandi neza dukoresha ikoranabuhanga tugiye ku nkingi y'imibereho myiza y'abaturage naho hakozwe byinshi twubatse amacumbi 630 aya ni amacumbi agamije nayo gukemura imibereho myiza y'abaturage abantu babangamiwe n'imibereho myiza tuyaha abatishoboye twabonye ko ari ngombwa twasuzumye neza tukabona ko bakeneye gutuzwa hamwe n'abafatanyabikorwa tukayubaka tukabatuza tworoje n'inka muzi ko burya iyo ubonye inka ubona amata ubona agafumbire bya bintu byose yaba kugwingira kw'abana yaba kurwaza bwaki yaba imirire mibi yariyo yose wabonye inshyushyu burya birakemuka na yafumbire kandi uyishyira mu murima noneho n'iterambere ry'ubukungu imyaka weza nayo ukabona usaruye igikwiye kandi na ya nka uko ubushyo bukwira aba baturage nabo tubashishikariza ko nk'uko ayihawe ayifate neza ikindi gihe nawe azoroze mugenzi we nawe uko iminsi kwira ejo igihe kizagera atajimije igicaniro atamaze inka mu rugo abe yakuramo umwe bibaye ngombwa akeneye amafaranga y'ishuri y'umwana akeneye no kwiteza imbere ku bundi buryo akaba yanafata inka zagwiriye ubushyo bwabonetse akaba yagira niyo ajyana ku isoko akifasha
twagize n'imishinga y'ubworozi bw'inkoko hari imishinga ibiri yahawe abatishoboye jabana na gikomero iyi mishinga ibiri jabana twahatuje babavandimwe bacu birukanwe Tanzania kugira ngo babashe kwifasha nabo be gusonza nabyo hari gihe umuntu arebe cyo kubafasha kugira ngo muri iyo minsi bibafashe twabahaye inkoko hakaba hari ikipe igomba kuzicunga kugira ngo zibe inyungu bibafashe mu buryo bw'inyungu gikomero naho twafite IDP modo zanzu zubatse 8 mwimwe enye mwimwe nazo twatuje habantu tukabaha nizo nkoko kubafasha kwa kundi giye kigera bakayagabana akabafasha kuba yagura isukari yagira n'ikindi yifashisha yataburu uwo munyu n'abana bagenerwa amagi kugira ngo nibura batazagira ikibazo nizi nkoko zinafasha mu buryo bw'imirire nanone mu buryo bw'ubutaka buriyo twubaka tugerageza kubaka mu buryo tutamara ubutaka ntago dusasa ubutaka niyo aho twubaka henshi niyo modeli tugezeho tugerageza nibura kubaka inzu zigeretse twagiye twarabikoze aho byanze gudushaka kuzisasa ariko henshi ni nawo muhigo dufite ko bidukundiye twajya twubaka tujya hejuru kugira ngo twaye kumara ubutaka ikindi twubatse n'ibyumba by'amashuri byuzuye ubya n'abana bigiragamo ibyumba by'amashuri 549 amashuri anavugururwa yarashaje twubatse n'ubwiherero ku bigo by'amashuri ibi byose ni no kugira ngo buriya mu mibereho myiza iyo ufite ubujiji imibereho myiza burya ntiza kugira ngo abana bacu bige neza nabwo iteka duhora twubaka amashuri kuri aya mashuri rero ubu aya yaruzuye ku turimo turubaka n'andi turimo kubaka amashuri ubu ngubu 111 naye abana bazigiramo muri uku kwa 9 nibatangira tukaba twaranatangiye no gusiza ibibanza by'andi 961 aya 111 turimo turasakara turimo turakora imirimo yanyuma finissage andi 961 nayo twarashijije ibibanza amafondasi amwe yaracukuwe ibikoresho bimwe byamaze kuboneka nayo ubu turi tayari kuyubaka vuba ku buryo nibura nko mu gihe cy'ukwezi tuza kubona nayo yuzuye abana bakazigira ahantu heza iyi gahunda yo kubaka amashuri igamije ibintu navuga bitatu ireme ry'uburezi buri abana bigari benshi mu ishuri kwa kugabanya ubucucike nayo bakurikira uko bikwiye ireme ry'uburezi tugabanya ubucucike mu ishuri kandi kindi tunagabanya ingendo ndende ku bana buri hari ukuntu umwana iyo akoze urugendo rurerure niho hajya hakomoka kwa kunda abana batishuri ukabona arabihiwe no kwiga kuko yavunitse cyane wenda ibi byose rero tubikora kugira ngo abana bacu bige kandi bige neza tugeze ku nkingi y'iterambere ry'imiyoborere myiza aha ni ubuyobozi bwiza bwegerejwe abaturage urya umuturage agira iterambere kuko yanayobowe neza aha ngaha rero twubatse ibiro by'imirenge 7 imirenge 7 ifite ibiro ni itari bifite bisobanutse ubu mirenge yose y'akarere ka Gasabo ifite ibiro ayikorera twubatse umurenge wa Gisozi Kimihurura Gatsata Nduba Jabana Remera na Kimironko ni imirenge myiza igeretse ifite amasare meza hamwe n'abageni baza binabaye na ngombwa dushaka kuba twabyaza umusaruro bishoboka kaba niyo sare wayikodesha nayo ikatwinjiriza ibi byose rero ni ibigambiriye ko bwa buyobozi bwiza bwegerezwa abaturage serivisi bazibone hafi kandi neza hari inzu mbera byombi z'imirenge ya Gisozi na Gatsata aya masare nayo n'andi masare twubatse nayo ashaka kudufasha kuba twanayabyaza umusaruro akarere ka Gasabo murakabona n'agaseke rwose kabumbatiye ibanga abanyarwanda tugendana abanyamahanga bayobewe kwa kundi usanga tuzi kwishakamo ibisubizo tuzi gukora ibintu byacu tukegera n'abafatanye bikorwa tukishakamo ubushobozi n'abaturage ubwacu tukegeranya imbaraga tugakora ikintu nko muri aya mashuri nababwiraga harimo n'imiganda y'abaturage ugasanga abaturage nabo barazana amaboko aho bibaye ngombwa utabonye amaboko akaba yazana iyo sima tukegeranya tukubaka amashuri kandi bitaduhenze cyane ibiro by'akarere murabibona birasobanutse ku rwego rwo kunoza isuku no kwibungabungira umutekano hari imodoka 15 buriya buri murenge w'akarere ka Gasabo ugira imodoka wiguriye izo modoka abaturage ni inkunga n'umusanzu w'abaturage ni imodoka z'isuku n'irondo zidufasha guhora ziri ku mutekano meze
tuzita isuku n'irondo ariko ziba zirahora umutekano zidufasha gutwara za nzego zacu z'akarere kureba uko umutekano umeze kujya kuri ahantu ikibazo cy'isuku kuzenguruka mbese gukora monitoring guca hirya no hino tureba uko ubuzima buhagaze bw'umurenge tunarenze 15 abaturage biyegeranyirije amafaranga bakazigura umurenge kuwundi buriya twaranahembwa na police kuko twabaye abambere mu isuku n'umutekano police yaduhembye imodoka ebyiri kuburyo nabyo ni ikindi bikwereka ko rwose Gasabo turi kwisonga byumwe hariko rero ubu muri uyu mwaka wa turangira ingengo y'imari ngeze kubirebana n'iyi mihigo ya mihigo 90 imihigo ya mihigo 99 imihigo 91 ni ukuvuga ngo ibi ingana na 99 91 ku mihigo 99 91 n'ibice 9% yashyizwe mu bikorwa ubu bwose twesheje umuhigo iyi mihigo 91 bingana n'ikigero cya 91 n'ibice 9% twafata nka 92 twarayesheje hagati ya 75% tukagira indi mihigo 5 muri 99 ubwo twayiha 5% nayo yashyizwe mu bikorwa kugera kuri 75% hakaba n'indi mihigo 3 rero tubona yatugoye ntitwayesheje uko bikwiye kubera imbogamizi twahuye na COVID nk'umuhigo wa ejo heza bwa bwizigame bw'abaturage wa muturage twashyiraga ibyo kurya kumubwira ngo izigame kwa kwizigamira ngo nawe ejo heza he hazabe heza byaragoranye cyane ko bari badukeneyeho ubufasha natwe nka leta ubwo rero ariko ubu nawe turashyiramo imbaraga twizere ko iki cyorezo turi bugitsinde amahoro uko iminsi iza aba baturage bacu nubundi ntibagume bakeneye ko tubagaburira ariko nabo bakamenya kwizigama kunda tugenze kuri iyo mihigo mumaze kutwereka kuri byinshi bitandukanye nk'uko mwagiye munabigarukaho munashobora kongera kareba se uruhare noneho rw'abaturage mwagiye murugaragaza mu kwikorera imihanda murugaragaza kandi mu bijyanye kubaka ya mashuri n'ibindi bikorwa bitandukanye muvuze ko ari n'imihigo itari migenda neza igera kuri 3 ngira ngo itari migenda neza izo mbaraga murasanga cyabiteye n'iki ese n'izi mbaraga mugiye gushyiramo ni babafatanya bikorwa se iyo irakemuka ite urakoze cyane iyi mihigo nk'iyi tutagezeho twakomwe mu nkokora n'icyorezo undi ni umuhigo w'imihigo y'imihanda twari twarahize ariko buriya mu muhigo umuhanda twawihize ibice bituma tutawugeraho kuko hari igihe bije bitabonekeye igihe n'abafatanya bikorwa ariko ubu ikiriho nuko noneho duteganya ko uyu mwaka uza dushyiramo imbaraga rwose tukareba ko iyi mihigo yacu tuyikomezanya n'uyu mwaka tukazabikora wundi mwanya dusigiranye ni muto cyane ndabona bamwe bakora muri za VUP ariko twabonye n'abandera za Jabana tuyize no gukora inkuru natwe hano ugasanga bamwe baremera kwikuraho ibikorwa kugira ngo bikorere umuhanda cyangwa se kaburimbo bagireho badasabye n'ingurane ibyo ni bimwe wenda mu gihe twagiye tubona mu karere ka Gasabo nk'akarere muyobora kanini akarere gafite igice kinini twavuga cy'icyaro cyangwa se mu nkengero z'umujyi gafite imirenge turi mu nkengero z'umujyi reka tugaruke ku kijyanye n'icyorezo cya COVID-19 turebe ingamba mufite kugira ngo umwanya dusigaranye tutaza gusoza tutakivuzeho mu kurwanya iki cyorezo akarere ka Gasabo mugaze mute akarere ka Gasabo duhagaze neza mu kurwanya icyorezo cya COVID buriya abaturage bacu twubatse dufite inzego zubatse kuva ku karere kugera hasi tugira imikoranire urwego kurundi tunazi ahantu dushobora gusanga ibibazo ahantu hahurira abantu benshi mu masoko muri za gare duhozaho kuko namwe n'ubundi turabashimira cyane kuko muduha akanya tukaza kugira icyo tuvuga hano kuri televiziyo tukongera gushishikariza abaturage bacu kubaha amabwiriza tuba twagejejweho n'urwego rw'igihugu abaturage b'akarere ka Gasabo rero bashishikarizwe kwambara agapfukamunwa gukaraba intoki n'amazi meza kudakora ingendo zitari ngombwa utubari ntitugomba gufungura nuwo twasanga yafunguye turamuganiriza ariko yabirengaho bikaba byana ngombwa twamuhana rwose icyorezo cya COVID turakirwanya uko bishoboka dukora ubukangurambaga dukora inyigisho zitandukanye dutanga ibiganiro hirya no hino
kuri televiziyo ku maradiyo ikindi mu buryo bw'abafatanyabikorwa dufite police inzego z'umutekano dufite babana bitwa yose volunteers hirya no hino tugiye tuhafite amatimu amatsinda y'abakozi b'akarere ni n'abafatanyabikorwa n'inzego z'umutekano dufatanya ku buryo aho dukeka ko abaturage bacisha muri bakibagirwa bagahora babyibutswa za sono mobile zicamo kenshi hirya no hino ku buryo rwose duhora tubyibutsa kandi uwo dufatiye mu ikosa turamuganiriza twabona akomeje kubitindaho n'ibihano bikaba byazamo kugira ngo hanyuma tugarutse ku karere ka Gasabo dea cyangwa se umuyobozi nshinga y'ikorwa ka karere na karere gafite igice kinini twavuga cy'icyaro hari imirenge izwi nka za Bumbogo nka za Rutunga za Gikomero n'ahandi usanga irangwamo n'ubuhinzi nubwo mwabikomoje twihuse se niba ari na karere k'umujyi na karere ndetse gafite gakoramo za ministeri n'ibindi biro bikuru by'igihugu bitandukanye mu nzego zitandukanye za leta aka karere we ku buhinzi n'ubworozi ni iki cyahingwa ariko se business cyangwa se ikibesheje abaturage baka karere ni iki birumvikana imirenge twavuga ifite ubuhinzi n'ubundi barahinga kandi turabafasha guhuza ubutaka hariko uburyo ubutaka bwagiye buhuzwa kubaha amafumbire kubaha imbuto z'indobanure kuba kubwanikiro ibintu byose turabafasha ku buryo ubuhinzi bukorwa mu buryo bwa kijyambere no niyo ne mpamvu na ya mihanda kuzana ibyo imyaka yabo bejeje bakayigarura ku masoko hano ya migenderanire kugira aho banyura bayijyana ku isoko ibyo byose turabikora kugira ngo iterambere ry'akarere buriya iki gice bavugaga buriya nicyo kiratugaburira usanga mu gitondo rwose abaturage bazana imyaka bayizana hano ku masoko yo mu mujyi hajima twari tuvuze ko mukurikije imirenge ukwiteye uko bihagaze harimo n'imirenge y'umujyi nka za Kakiro no za Kimironko za Remera n'ahandi iyi mirenge yo ibaye ifite ingi itari mu gice cy'ubukorwa mu buhinzi ubivuze neza iyi mirenge y'umujyi ituwemo n'abanyamujyi nyine ariko tubivuga ituwemo n'abantu bafite ya mirimo bakorera mu mujyi abakozi ba leta n'abandi bikorera ya mirimo ihoraho ya buri munsi ku buryo usanga nta kibazo gihari rwose Hanyuma ikindi nagira ngo nongereho buriya mu iterambere ry'abaturage bacu buriya buri kagari kacu gafite network gakoresha internet bivuze ngo muri icyo kirere iyo hariyo ikoranabuhanga iyo hariyo network n'umuturage uri hariya nta kibazo agira cyo gukenera niba agiye kudeklara umusoro niba agiye kugira gute kuba mu kagari atuyemo icyo kirere kirimo network umuntu wese uzi gusoma ufite umwana wize ashaka kudekarara ashaka kugira icyo asaba atiriwe ahaguruka ugasanga ashaka amakuru ashaka kujya ku ikoranabuhanga agashaka amakuru agezweho ugasanga nabyo bifasha abaturage kuko ntibatakanya bagenda bava kure bajya handi niba na serivisi ashaka ahantu agasaba rendezvous akoresheje ikoranabuhanga akajya kuri email y'akarere akandikaho ati ibi nibi tukamusubiza ugasanga rwose iki kintu cyo kiradufasha cyane kuba dufite ikoranabuhanga hirya no hino bivuze ko muri iki gihe cya covid cyangwa se duhanganye n'iki cyorezo bibafasha kuba mwakemura ibibazo by'abaturage ko mutanakibasanga kubahuriza hamwe bitaki bigoranye nta kibazo rwose kuko dushobora nk'ubu dushobora no kugenda akavuga uti bagafata imashini bakajya ku kagari tugakora ikintu kitwa webex tukahatwavugana ku buryo ubona rwose ibintu bigenda neza okay nakoze cyane ni umuyobozi nshingwa bikorwa wa karere ka Gasabo madame mwaripone niwe turi kumwe muri kano kanya turagenda dusatira umusozo w'ikiganiro cyacu yagarutse kuri byinshi bitandukanye n'ibidukundira hari amwe mashuri tuza kubasigiramo cyangwa se igice kimwe kijyanye n'ibikorwa remezo ariko byagarutsweho yagarutse kuri byinshi bitandukanye ku mashuri ndetse n'abaturage bagenda bagiramo uruhare twarebye ku bijyanye n'imibereho y'abaturage twabonye gahunda zitandukanye ari gahunda agira inka mwagaragaje ku nkazi uburyo boroye ariko mwanagarutse ku bikorwa remezo uburyo bagira uruhare mu kwikorera imihanda ariko mufatanije ndetse na byinshi byagarutsweho harimo ibiro by'imidugudu mwose mubona ndetse n'ibindi biro byagiye bitaho harimo iby'imirenge kugira ngo mu rwego rwo kunoza serivisi bigende neza ikindi mwagarutseho cyane cyane kijyanye n'ikoranabuhanga nk'uko mumaze kubivuga ndetse n'ibindi bitandukanye bijyanye n'ibanga wa mugani mugendana nk'uko n'ibiro by'akarere bigaragaza kari agaseke ariko dusoreze ku kijyanye n'ubuvuzi ndetse hari amavuriro y'ibanze byo bihagaze ku kijyanye n'ubuvuzi ni nabwo muhita mugira n'ubutumwa mugeze ku bari badukurikiye dusoza
murakoze cyane ibirebana n'ubuvuzi naho biri mu iterambere ry'imibereho myiza twubatse za centre de santé twasanye ibitaro bya Kibagabaga twubatse isange one stop center ya Kacyiru muziko idufasha gupima bya bizami abagize ihoterwa shingiye ku gitsina hakorerwa counseling twubatse zitwa za ICD zanzu z'amarerero y'abana aho hose n'ukugira ngo na wa mwana wagize ibyago akagira ababyeyi batarebye neza akagwa mu mirire mibi usange zanzu zirerero ajeyo ibikoni by'umudugudu ibyo byose birahari bigambiriye kuzamura ubuzima bw'abaturage twiguriye ambulance nk'ubu akarere kaguza ambulance abaturage ba abaturage bakinye baranateranyije nabo bigurira ambulance yabo ubiri mu nzira mu minsi mike iragera ino bivuze ngo abanyagasabo rwose duhora ku isonga Yakoze cyane turagenda dusatira umusozo reka muri kano kanya dufate nk'umunota umwe kuri badukurikiye ikindi mwakongera mu kiganiro tugiranye ndetse n'ubutumwa mugeze ku baturage ba Gasabo ariko n'abanyarwanda muri rusange bari badukurikiye cyangwa se abaturarwanda murakoze cyane icyo nongera nuko nabanza kubashimira nk'abanyamakuru rwose kuduha umwanya wanyu tukabasha gutambutsa isura nziza ya karere niyo hari icyo dusaba tukagitambutsa abaturage bakakibonera rimwe ari benshi turabibashimiye cyane ikindi nuko nashimira leta yacu nk'urwego rureba kure nubwo twakoze ibikorwa byiza tugahiga imihigo hari umurongo mugari w'igihugu arizo nkingi izi nkingi eshatu nkingi iterambere imibereho myiza n'imiyoborere myiza izi nkingi dukora iyo mihigo ariko tuganisha kuri ku murongo mugari w'igihugu leta yacu yo nayo iteka ndayishimira kuko nayo idufasha nubwo duhiga ariko duhiga tugendeye ku murongo mugari w'igihugu ikindi nashimira abafatanyabikorwa b'akarere kuko nk'aya mazu mubona tugenda twubakira abatishoboye aya mazu aya ma ICD aza ma poste de santé harimo amafaranga ya leta ariko n'abafatanyabikorwa baratwongerera ku buryo tubyubaka neza ikindi nakongeraho nuko nashishikariza abanyagasabo ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange twese turi mu bihe bibi bihe by'icyorezo cya COVID 19 kugira ngo twose twongere ikintu kitwa kwirinda tukigira icyacu aho turi hose twibukiranye buri wese abijisho rya mugenzi we nuca ahantu ukabona umuntu atambaye agapfukamunwa ibwirize wowe ubwawe nawe b'umuyobozi buryo ubuyobozi ntago ari uko duhabwa na leta ubuyobozi bubana mu maraso kandi abanyarwanda dufite ryabanga tugendana nyine turi gumane nuhura n'umuntu ukabona bitagenda mubwire mushishikarize ko COVID hari amenye kubaha ya ntera ikwiye amenye gukaraba intoki amenye kudakora ingendo zitari ngombwa kubaha ya masaha yo gutaha buriya umunyarwanda mwiza ni uwubaha amabwiriza y'igihugu niba tuzi ko twese tugomba kuba turi mu rugo saa tatu tube duhari niba uzi ko akabari katemewe gukora wijya mu kabari nunabona akabari gafunguye utanga amakuru ba bantu tubagane tubagaragarize ko bari mu ikosa tubagira inama niba kurigumamo birumvikana tware cyakurikiraho ariko tukabasaba no kuduha amakuru yaho babona ibitagenda ndumva ari cyo nasoreza ku murongo wa karere niba muravuze ngo babaha amakuru ariko hari giye amafaranga bamwe baba ntawe bafite murakoze cyane kunyibutsa buriya dufite umurongo wa karere w'ubuntu 1520 uyu murongo yuhamagaye turakwitaba ukaduha amakuru iyo duhaye amakuru rero natwe dutatu yabyaza umusaruro tukamenya icyo gukora kuko tuba twamenye hari ikibazo rwose ndahashimangira cyane nsaba buri munyarwanda n'umunyagasabo muri rusange rwose umunyagasabo by'umwihariko n'umunyarwanda muri rusange rwose tubintore nubona ikitagenda tanga amakuru none inzego zize zifashe kushyira ibintu ku murongo Murakoze cyane reka twite tunabashimira n'umuyobozi nshingwa bikorwa akarere ka Gasabo cyangwa CDA mu magambo ahinnye bamwe bari baramenyereye meye ariko ubwo niko bimeze nyine n'umuyobozi nshingwa bikorwa akarere ka Gasabo nagomba kumenya reka tubashimire cyane Pauline kuba mwitegura utumire bwacu ndetse no kumurushijeho gusobanurira abakunzi bacu b'abanyagasabo by'umwihariko n'abanyarwanda muri rusange ku bijyanye n'imiterere ishusho y'akarere ka Gasabo ndetse n'ibikorwa bitandukanye bigiganisha ku iterambere ry'imibereho y'abaturage mumaze kugeraho murakoze cyane
Reka nshimire kandi bagenzi banjye bamfashije kuri technique kugira ngo haya majwi n'amashusho bibagireho bimeze neza. Hari Remi Ngabo nziza ndetse na Trésor bari ku buhanga bw'ibyuma. Reka namwe mwese mwari muduteze yombi mbashimire, mukomeze mugire ibihe byiza, munogerwa na gahunda BTN TV ikomeje kugenda ibagezaho. Generalise ndetse na birushamo ko ikiganiro yari ishusho ya karere ka Gasabo.